Ntabwo naringiye, naringize. Tugikomeje kureba isezerano Imana yahaye iki? Nowa. Nibyo turimo. Imana ibwira Nowa iti: "Iki ni cyo kimenyetso cy'isezerano nsezeranye namwe n'ibifite umugingo, n'ibifite ubugingo byose muri kumwe kugeza ibihe byose." Icyo kimenyetso ni ikihe? Shize umuheto wanjye mu gicu, niwo mukororombya. Okay. Imana yamuhaye ikimenyetso cy'umukororombya ko itazongera kubarimbuza iki? Amazi. Kiriya ni cyo kimenyetso. Ndaje nkibereke. Okay. Nuko ubwo nzajya nzana igicu hejuru y'isi, umukororombya uzaboneka muri cyo, nanjye nzajya nibuka isezerano riri hagati yanjye namwe n'ibibaho bifite umubiri byose. Amazi ntakongere kuba umwuzure urimbura ibifite umubiri byose. Umukororombya uzaba mu gicu, nanjye nzajya nkurebera kugira ngo nibuke isezerano rihoraho ry'Imana n'ibibaho bifite umubiri byose biri mu isi. Imana ibwira Nowa iti: "Kandi icyo ni cyo kimenyetso cy'isezerano nakomeje riri hagati yanjye." Aba nabo bandika ibintu bakabisubiramo. Kiri hagati y'abafite imibiri nawe n'abana bawe n'urubyaro rwawe. Imana ikomeje kumwibutsa ko isezerano rikomeje kandi ntizateshuka ku isezerano ibahaye. Bene Nowa basohotse mu nkuge ni Shemu na Hamu na Yafeti, ari we Jafeti. Hamu ni se wa Kanani. Abo uko ari batatu nibo Nowa yabyaye, nibo basohotswe bakomotsweho n'abakwiriye mu isi yose. Abo uko ari batatu nibo bana Nowa yagize ute? Yabyaye. Kandi nibo twagize ute? Twakomotseho twese ko twuzuye isi. Genda uri akagabo sha. Nowa atangira guhinga ubutaka, ateramo uruzabibu, anywa vino yarwo, arasinda, yambarira ubusa ihema rye. Yanyweye vino arasinda, bigera n'aho yagira ute? Yambara ubusa, ako yabwambariye mu ihema rye. Hamu se wa Kanani abona se yambaye ubusa, abibwira bene se bari hanze, Shemu na Yafeti. Benda umwambaro bawushyira ku bitugu bya bombi, bagenza imigongo batwikira ubwambure bwa se. Kandi kuko bari bateye imigongo ntibarora ubwambure bwe. Bamuteye imigongo baramufubika, ntibabona ubushye ubwambure bw'umubyeyi wabo Nowa. Mwibuke ko yari yasinze, yari yarengeje urugero. Musome gake mw'abantu mwe. Mutaziyambura ubwambure bwanyu mukiteza iki? Abantu. Nowa arasinduka, amenya ibyo umuhererezi we yamugiriye, aravuga ati: "Kanani uvumwe." Azabe umugaragu w'abagaragu kuri bene se. Kanani, kubera ko yari yabonye ubwambure bwa se kuru, yahise agira ute? Yaravuma kandi ati: "Uwiteka ahimbazwe, niwe Mana ya Shemu, Kanani abe umugaragu we. Imana yagure Yafeti, abe mu mahema ya Shemu, Kanani abe umugaragu we." Turakomeje. Hanyuma ya wa mwuzure, Nowa amara imyaka 350. Iminsi yose Nowa yaramye ku isi ni imyaka 950, ahita agira ute? Ahita apfa. Nowa yaramye imyaka zingahe? Ngirira kutavuga. Nivuze ngo Nowa yaramye imyaka 950, agira ute? Kutavuga. Ntibure hanze. Yaramye imyaka 950, agira ute? Ahita apfa. Tugiye kureba noneho kambe katube duhagarikiye aha ngaha. Ku kindi gice turareba urubyaro rwa bene Nowa. Bene Nowa twumvisha ko harimo Hamu na Shemu na Yafeti. Yemwe mubishoboye mukande subscribe ndani.